nyisi n'ijuru n'ibiyuzuye n'ibyawe. Iyo uvuze biraba, iyo utegetse birakomera. Iyo ukinguye ntawe ukinga, n'iyo ukinze ntawe ukingura. Mana nyir'ijuru n'isi, turagushimira ku bw'uyu mwanya uduhaye kuganirira ijambo. Ndasengera iri jambo ngo rihindure imitima, ngo rigere kure, rihindure ibintu. Mwami Imana, ndakwinginze ngo umwuka wera ayobore iri jambo nk'uko ushaka, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Some ijambo ry'Imana riboneka mu gutegeka kwa kabiri, ibice 8, umurongo wa 3. Aravuga ngo nuko yagucishije bugufi, ikundira ko wicwa n'inzara, ikugaburira manu wari utazi. Nabasekuruza banyu batigeze kumenya, kugira ngo ikumenyeshe yuko umuntu adatungwa n'umutsima gusa. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Nitwa Nzabana Olive, watu mu karere ka Karongi, ndi umukristo usengera muri ADEPR Nganzo n'ubundi akarere ni Karongi. Ndashima Imana kuko impuze namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ndagira ngo ijambo ry'Imana tugiye kuganira, ndaza kubahaho n'ubuhamya. Niravuga ngo umutwe inzira z'Imana kugira ngo imenyeshe abantu imbaraga zayo. Iri jambo riravuga ngo Imana yafashe Abisiraheli ubwoko bwayo, yari yarahaye amasezerano, yari yarabwiye ko izagirira neza. Haleluya. Ibacisha mu butayu ahantu batazabona ibyo kurya, kugira ngo ibamenyeshe yuko niyo hatari ibintu Imana yacu ikora. Haleluya. Imana irakora niyo abantu bareka gukora. Imana irakora niyo ibintu byaba bifite iherezo. Imana izi gushaka manu niyo umuntu yaba ari mu butayu. Iyo Imana ishaka kugukoresha, hari inzira Imana inyuzamo kugira ngo ikomenyeshe. Haleluya. Dusome ijambo riri muri Yobu ibice 5, umurongo wa 18, kugira ngo ridufashe. Aravuga ngo kuko ariyo irema uruguma, kandi akaba ariyo yomora, irakomeretsa kandi amaboko yayo niyakiza. Imana iyo igushaka igufiteho umugabe, hari igihe ishobora no kwemera kukomereka kugira ngo ize kukomora, ikwereke ubushobozi bwayo yuko izikomora. Haleluya. Amen. Njyewe mbabwira, Imana yaranyiyeretse ku muhamagaro wanjye. Imana yanyiyeretse y'ubwayo yonyine, inyushije mu buryo bwo kunkomeretsa kugira ngo ize kunyomora, hanyuma nabanjije kumva uko igikomere kiryana, nzabashe guhumuriza abakomeretse, mbabwire ngo harimo. Haleluya. Hari Imana yomora uruguma rugakira, ikiza ibikomere byo ku mutima. Kugira ngo ibikwereke inzira z'Imana, kugira ngo yereke abantu igibanza kwemera kukomereka. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo nimuhumure, izi gukomeretsa ikamenya no komora. Amen. Nubwo haba hari icyagukomeretse, ibasha kukomora ititaye ku ruguma rwawe, naho rwaba rukomeye. Ndavuga mu mutima, hari igihe umuntu akomereka mu mutima, uwari kumwitaho ntamwiteho, uwari kumwomora akaba ari umukomeretsa. Ariko hejuru y'ibyo hari Imana. Ndashima Imana yanyiyeretse. Imana yanyiyeretse ndi njyenyine. Igihe kimwe Imana ishaka kunyiyereka, yararetse mbura n'ubuzima bubi kandi ntari ngombye guhura nabwo, kuko nari mfite ababyeyi bombi, mfite papa, mfite mama. Ariko Imana irabyemera, papa yanga mama. Mu kwanga mama biduteza akaga ko guhura n'ubuzima bubi, kuko yamwanze nyuma ya Jenoside, amwanga bafitanye abana 7 kandi bose ari bato cyane, mama yabyaraga vuba. Amaze kumwanga aramwirukana. Igihe yamwirukanaga hari ku mugoro bafata inkoni aramukubita, tugira ngo nibisanzwe by'uko umugabo n'umugore barwana. Mama ajya gucumbika ahantu, mu gitondo arazinduka 11:00 afata umuhoro, araduhamagara 7, aratubwira ngo ngaho umuntu ushaka gupfa hano imbere yanjye muteme, umuntu ushaka kuba hakurikire nyina. Tugenda dusanga mama duhekanye turi impinja, dusohoka nta sahani, nta mwenda wo kwambara, tuzi ko nk'abana nta bwenge twari dufite bwo kugira icyo dusohora mu nzu. Ntitwari tuzi neza ko tutari bugaruke, ariko nubwo twavuye kwa data kugira ngo Imana itwiyereke. Nababwiye ngo inzira z'Imana kugira ngo yiyereke umuntu. Haleluya. Iyo niyo nzira Imana yanyujijemo ngo yiyereke. Hejuru y'uko ababyeyi badahari, hari Imana iri hano. Haleluya. Hari Imana iri hejuru ya byose. Hejuru y'uko abantu bafata imyanzuro kukugira nabi, hari Imana izi kugira neza. Iyo bagutaye bakakureka, irazi ikakwitorera, ikakugirira neza. Iyo bashatse kupfa bikarangira, Imana iyiruka ibigenzi. Iyo bakuzimanganije, irazi ikakuzimanira. Haleluya. Amen.
bara abana batoya na muntu waruze ubwenge twagiye gushaka mama genocide yarabaye iki wabo wa mama batwika n'inzu bamaraho tujya gushakira yo niho hantu twari tuzi tugezeyo dusanga ntawo hari hari ibintu by'ibitongo turazenguruka tugenda urugendo rwo kujyayo kuva aho tuvuka na masaha 3 tugenda duhekanye tugerayo tugenda twicara mu nzira inzarika twica tukarya inkeri n'ibitokatoki imana iraturinda ibana natwe turamubura tumara iminsi ibiri mu nzira tumushakisha tuza guhura arangije aravuga ati muze dusubire kwa so nuko manze ati hinjiye muri mugore nuko twahavuye bamatangira ibyo kurega ajya mu manza tugeze imbere y'ubuyobozi papa aravuga ati uyu mugore n'umusazi yanyibye abana baramubwira bati wa musazi usubiza abana kwasi mama aradushorera turagenda tugezeyo papa bwira umugore we ati fata ifuni umpereze wa muhoro twicize imbwa zituva imbere turirukanga turabebera tujya gucumbika mu baturanyi dutangira mu bwo buzima tuba mu butayu twajya gukura ibyo mama yakoze abantu bo mu cyaro babeshwaho no guhinga twajya gukura akatwirukana afite umuhoro akatwirukankana duhura n'ubuzima bubabaje tutemere kujya mu mitungo ya papa ngo dusarure papa yarafite akazi ka leta yarahembwaga agahembwa tugasonza akatugirira nabi atwereka umutima w'urwango nari mfite imyaka mike cyane mfite imyaka 9 kubona ibyo ngibyo urumwana muto bigutera gukomereka ukumva ko ushavuye mama byaramurenze umuryango wa papa wose uhita uturekura burya hari ijambo mu gitabo cy'umubwiriza ibice bitatu haravuga ngo ikintu cyose imana yatigeneye igihe cyacyo haba ko igihe cyo gukundwa n'igihe cyo kwangwa umuntu hari yageramo abantu bakamurekura icyo gihe twakigezemo turango imiryango ya papa iratureka buri wese akabwira ndati nabo abantu isatari kwitaho urabikuruje bari kuzabona icyo baha abantu bangana kuri munyarwanda yaciye umugani avuga ngo gakecuru gakize ntikaburabuzukuru iyo umuntu ari mu gihe cy'akaga abantu benshi ntago bamwiyegereza ariko iyo umuntu ari mu gihe cyiza inshuti ziraza zikamusanga njyewe nitegereje nasanze abantu benshi bakunda umuntu kubera igihe harimo ariko hari igihe ugeramo n'uwo ari kugusuhuza akegera hirya gusa ijambo rirambwira ngo imana yaremye ikintu cyose ikigenera igihe cyacyo nugera mu gihe kitari cyo gukundwa uzihangane umenye kugenda nkuri muri icyo gihe ikintu cica abantu ni ukutamenya igihurimo iyo utazi igihurimo wangiza ibintu byinshi ariko numenye igihurimo uzitwara nkuri muri icyo gihe kuko igihe gisimburwa n'ikindi gihe Amen. Iyo bwije cyane igicuku kikaniha biba biri gutegura yuko igitondo kiza kugera nuzabona ku buzima bwawe ijoro ribaye rirerire uzatangire gushaka indirimbo zo kuririmba mu gitondo amina kuko biri kose buri kwira cyane busatira ko buke navugiye ngo amen amen haleluya amen igihe rero cyo kwangwa tukigezemo kuko nari umwana utabasha kubyakira ndakomereka ndagira ngo mbabwire ngo burya kugira ngo umuntu akomereke biterwa n'uko ameze umwana muto w'umukwaro gutya wamukoraho cyane ukamuca igisebe ukamukomeretsa kuko igihe uko angana bimwemera ko yakomereka byoroshye ngiye rero imyaka nari mfite yatumye numva nkomeretse twagiye ducumbika mu zimwe tukayivamo tukajya mu yindi tukayivamo tukajya mu yindi mama atangira kuburana bigeze aho abayobozi amubwira ati jya mu nkiko usaba uburenganzira bw'uko abana bahabwa ibyabo mama burana mu rukiko rwa mbere atsinda papa papa arajurira ajya mu rukiko rwa kabiri baraburanye bajya mu nkiko bigera mu rukiko rusesa imanza mu buzima bwo kuburana kwa mama yajyaga akora ingendo hari igihe yajyaga kuburana ahantu kure iyo yabaga yagiye yaragendaga nkagira ngo ari bugaruke akagenda akarara kubera ko yagiye nta matike afite yagiye nta bushobozi afite bwo kuba yabasha kwihuta nta na telefone kugira ngo byibuze ambwira ati nzaza ejo nkategereza nkaheba mukuru wanjye ntabwo yahabaga na Maria mujyanye ahantu kugira ngo yige amashuri yarangize ubwo nahise mba chef w'urugo mfite imyaka nagize nk'icumi nzi kuyobora abana nkabaha gahunda nafite icyo kubatekera ntangira kwiga ubuzima n'igishwa n'imana aho niho nagize ikintu ku mutima numva ndashavuye cyane nafite umuntu n'umwe ndibubwire ategereza ko bamagaruka nkabona ntiyaje kuko urubanza rwasubitswe bazabura n'ejo kandi nta matike yabonye nta kuntu ari bugaruke ngo abanguke nabona ibintu bikomeye ntangira gutekereza ngo bimeze gute numva muri njyewe ngize igikomere hanyuma igihe kimwe ninjiye mu rusengero umuntu aravuga ngo hariho imana ikize ibikomere haleluya amenkama ndavuga ngo uwiteka mana igikomere nanjye wakenyeza kuko ndagifite inyuzuza umwuka wera amen imaze kunyuzuza umwuka wera ahita atangira kunezeza atangira kujya nyomora ntangira kujya numva imana ivuga ngo mwana wanjye haleluya amen nzakugirira neza nubwo bakwanze nge ndagukunda kandi imana itangira kuvuga ngo bana banjye nzababeshaho kandi muzakuba amen ntangira kumva imana ivuga
Hallelujah. Amen. Irakomeretsa kandi niyo yomora. Imana ishimwe icyo kintu cyamfashe ku mutima. Ubwo buzima twabubayemo imyaka myinshi. Mama arabura nabaho nabi. Hari ikintu kimwe ngira ngo mbabwire. Ahantu nasenge Imana cyane. Umunsi umwe iby'abantu bakuvugaho bihabanye cyane n'iby'Imana yakuvuzeho. Kuko iby'Imana bizasohora, iby'abantu bizafeyiringa. Ndagira ngo mbabwire ngo mu ijuru hari Imana ivuga igasohora. Amen. Muri ubwo buzima bigeze rimwe kuroga abana barapfa babiri. Mama arwara urupfu, ararwara araremba. Yari afite umwana w'umwe arapfa, arwara amashereka, arwara mu malariya, araremba, tubana ari njyewe mukuru, ari njye ugomba kumurwaza, ntafite n'ikintu cyo kumurwaza. Muri ubwo kumurwaza byaje kungura kubwo kubura ikintu murwarisha. Ndamufata mujyana ahantu ngo bamufatire, bamwiteho. Umugejejeyo nkajya njya kumusura, nkarera aba bana, nkakora utuntu twose twatuma babaho. Nabayeho mu buzima bubi, mfite imyaka mikeya. Imana inyigisha ubwenge, nkajya guca amapera mu gihuru, nkayazana ntimuyarye, nta kindi mfite cyo guteka. Asigaye nkajyana kuyagurisha. Ya mapera nayacuruza, nkavanamo udufaranga, nkaguramo igitebo cy'ibijumba, nkakizana bakakirarira. Imana inyigisha uko ubuzima bubaho, ariko Imana ishimwe. Amen. Amateka. Haleluya. Amen. Icyo gihe najyaga kumusura nkasiga aba bana. Umunsi umwe ngiye kumusura ambwira ati mwana wanjye barandambiwe nyura nzapfe turi kumwe. Ndamufata turagenda nta gutega hari ahantu kure. Tugenda n'amaguru mufashe akaboko atwaye ikibando. Nkajya ngenda mufashe twagera ahantu akambwira ati twicare nduhuke ndananiwe tukicara nkamwiyegamiza. Urugendo turarugenda ijoro rigira tutagezeyo. Abonye bwije arambwira ati sanga aba bana muryame mu nzu ncumbikisha ahantu. Ndagenda ndamucumbikisha. Ndansanga abana turara mu nzu. Mu gitondo kare ndazinduka nza kumufata ngo mutware tugende. Ndamufata turagenda tugeze ahantu mu nzira. Ntabwo nzabyibagirwa, Imana igira neza. Haleluya! Tugeze ahantu mu nzira. Ku munsi wa kabiri tugenda. Arambwira ati twicare ndumva naniwe ndamwiyegamiza. Anyitegereza mu maso. Arambwira ngo mwana wanjye ngo uko ndeba wameze imvi ngo wabaye iki. Ndamubwira ntariko nta kibazo njye ndumva ndi muzima. Ako kanya kumbi yaramerewe nabi, amaso yaramaze kuma. Ngiye kubona mbona arahirimye, aranshitse, yikubise hasi, aragagaye. Mbona mama arapfuye, numva ndasaze, numva neza birandenze. Ako kanya twari twicaye ahantu ku muhanda, mbona imodoka iturutse ruguru. Ndasimbuka ndagenda njya mu ipine ry'imodoka ntega amaboko. Imodoka irahagarara iyo bibaye ntiyarimenye ku muntu aguye hirya. Ndavuga nti umuntu abaye. Barahagarara baramufata, turagenda. Tugeze imuhira ntangira gushakisha utuntu narasabaga najyaga kubwira umuntu wampaye ikiraka ese waretse nka gusarura ibi bishyimbo ese waretse nka gutwarira imigozi ese nkashakisha uburyo mama murwaza muri iyo minsi papa ntumaho arambwira ngo uzaze mbwire ndavuga ntahari hari ikintu agiye kumva ndangije njyayo ngezeyo arambwira ngo nagira ngo mbwire mwana wawe ngo namenye inkuru y'uko urwaje nyoko ngo kandi agiye gupfa ntazaba aho kugira ngo azapfe muri kumwe nagira ngo nkubwire wigire i Kigali hari abantu bakorera amafaranga bakabaho uzibonera ikigutunga nyoko umujugunya ngo n'ubundi se kumurwaje atazakira ndamubwira nti yewe nihave ngeye nanga kugira icyo musubiza ngeze mu nzira ariko di ari nk'abwo wakora iki wagenda utegeka uwari so wakagufashije umva inama kugiriye ngo mute mama wawe ntafite umuntu uri bumufate ngo amwiteho nagiye mu nzira meze nk'ubivugisha ariko Imana igira neza. Namanutse mbayo mfite agahinda cyane nibaza ibibazo birenze imyaka mfite numvaga nkomeretse. Nari ninshwe ninimba n'agahinda nzi ko ndi njyenyine. Niyitaga imfubyi nk'iyaka ijambo nzi ko nacyo ndi cyo. Arambwira ati mwana wanjye naragukunze. Ubuzima bwawe njye ubwanjye nzabukurikirana. Amen. Yampinduriye amateka anyuzuza indirimbo ubu kwicwa n'agahinda Yesu yarabirangije. Amen. Yemwe abashavuye nimuze kwa Yesu arabuzuza amahoro muruhuke mu mitima. Haleluya. Amen. Ariko ibyo byose Imana yarabirangije. Mama aracyariho ni muzima yarakize.
icyo gihe nari naravuye mu ishuri ariko ubu ngubu imana yashubije mu ishuri ndiga indihira na secondaire impana kazi ndashima imana ko mwabo bavandimwe imana yambwiye ngo izaturira twese twize secondaire kandi imana yaduhaye n'ubuzima ndashima imana ko turiho icyubahiro n'imana imana ibeshaho umuntu n'iy'abantu batashaka kwabaho haleluya ndashima imana ngo yereke abantu mu izo nzira imana yarazinyuze inyigisha uko imfubyi ibaho inyigisha uko ubuzima umuntu awushakisha inyigisha ko izi no gutungisha umuntu manu kandi akabaho nta rware bwaki ndashima imana yakabyara ijambo ry'imana twasomye imana yafashe abisiraheli ubwoko yatoranije irabujyana ibanyuza mu butayu imana arishoboye kubanyuza ahantu bahita bagera ikanani vuba nk'uko yari yarabisezeranye ariko iravuga ngo bakwiye kubanza kumenya bakamenya ko n'Imana ikora abantu bananiwe ariko njye nkaba mfite uko ndi bubigenze bakwiye kumenya bakamenya ko n'Imana itegeka inyanja ikava mu inzira iravuga iti reka mbanyuze ku nyanja ibagejeje ku nyanja itukura nasomye ijambo rirambwira ngo farawo abatuze ituma farawo Imana ishobora kunangira imitima y'abantu Imana igenga intekerezo zose z'abantu yishaka kugira uko kwiyereka hari igihe imana ishaka kukwiyereka ibintu byose wari wishingikirije ikabyegezayo kugira ngo bitakubuza kwibonera imana haleluya amen ariko ibyo byose ibikora igambiriye ibyiza nasomye ijambo rirambwira ngo ibyo ngambiriye ni ibyiza si ibibi nzabagirira ibyiza haleluya amen imana iranyije ibageza ku nyanja ituma farawo abakurikira ijambo rirambwira mu gitabo cyo kuva 14 ngo farawo abatuze arabasatira imbere babona inyanja inyuma farawo abatuze inkingi yari imbere yabo irahava ijya inyuma hari igihe kigera ukabona ibintu bidakunda ariko ibifite uko iri bubigenze imana ituma farawo abasatira ariko ifite umugambi wo kubarengera ikabakiza amaboko ya farawo iyo imana ijya kugukiza babishibanza kubakusanyiriza hamwe yego ikabakusanya kugira ngo ibakumareho ariko icyo gihe ibakusanya nawe ubureba ari icyo gihe ubureba babisha cyane kuko bari kukwegera kandi biyegeranye ariko ndajya kubwira ngo ntufuze induru ntuku ku mutima hari imana iri kumwe nawe amen haleluya amen hari imana itegeka inyanja inzira z'imana kugira ngo yiyereke abantu ba iyi imana igufiteho umugambi ikunyuza mwene nk'aho ngo uyibone neza uyigirire icyizere warabibona amen haleluya ariko kandi birababaje kwigisha umuntu ntafate birababaje kwereka umuntu ntare ndagira ngo mbabwire ngo nakaga iyi imana ikunyurije ahantu ngo ikwiyereke maze ntugire ubundi Yesu yazuye umwana wo kwa Yayiro yari afite umugambi wo kwereka abantu ko mu bushobozi bwe ashoboye kuzura abapfuye abantu bazana mu amagambo menshi baravuga ngo yarashyushye ngo mbese ngo ashobora kuba atari yapfuye ariko Yesu abonye bamaze kubipinga atuma Lazaro apfa aravuga ati Lazaro apfe bamushingura iminsi n'ishire hanyuma muzure bemere yuko nzura mwene data imana ni kunyuza ahantu ngo ikwereke ko ishoboye jya wemera ko ishoboye kandi uyigirire icyiza utazitinda mu butayu imana ikongera kuzana n'ibindi ngo urebe kuko wanze kurebera mbere jya ureba hakiri kare haleluya imana ni kunyuza ahantu ngo ugire icyo ureba ujye wemera kureba kandi wemere kumva imana ni kunyuza ahantu ngo uyize ujye uyizera kandi ntuzabyibagirwe kuko burya hari impamvu zo kugira ngo Imana yakunyuze iragira ngo nugera hakomeye uzashobore uzibuke ko nacyagiye yari hari Dawidi ajya kwica Goliyati Dawidi yibutse neza yuko intare yo zazaga Uwiteka yabaga ari kumwe nawe Dawidi abonye Goliyati aravuga ati Imana yabanye nanjye ababyeyi badahari ari njye njyenyine ndi mu ishyamba ikandi indi ntare nidu uriya mufilisiti utakebwe nawe ntacyo ari buntwari Dawidi aribuka hanyuma bimufasha gutambuka ikibazo ubundi iyo wibutse ibyo imana yakwigishije mu gihe cyahije bigutera gutambuka n'aho wari ugeze hano bene data aho imana yakunyujije ngo ikwiyereke ntuhibagirwe ahubwo ujye uhibuka no mu gihe cy'akaga nubona ibimeze nka Goliyati imbere yawe ujye wibuka ibyo imana yakubise kera ntibiguhitane haleluya amen nanjye hari ibyo nibuka imana yakoze bigatuma umutima wanjye ukomera ariko nawe ndagusabye kugira ngo ukomere inzira z'imana yanyujijemo kugira ngo ikwiyereke ntuzazibagirwe ntuzibagirwe inshuro wabonye bima abisiraheli ku nyanja imana yihesha icyubahiro ingabo zose zo mu Egiputa zimara mu nyanja bo barambuka baragenda kuko imana ifite inzira izanyuzamo kukwiyereka aho inyuzi ikwiyereka ntago ariho inyuzi inyiyereka ariko mwene da ntuzibagirwe
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iyo rero abantu bakubonye ugenda bashobora kukubona ugeze mu gihe Imana ikunyurira ahantu ngo ikwiyereke bagatangira no kugusuzugura bakagufata uko bashatse ariko ndagira ngo mbabwire ngo wowe uhahise ugenda abagusuzuguye ntibakagukanga mbere yo kubabazwa nuko bagusuzuguye uzababaze ko baza uturuze. Boreye ati yabonye Dawidi atangira kumurebera mu buryo ari umwana mu myaka afite atangira kumurebera ko nta bintu by'intwaro yambaye atangira kumurebera ku nkono azanye ariko ntiyaraza ahantu Dawidi aturutse ntiyarazi n'icyo Imana yavuganira mwene data nugera ahantu hakomeye ukabona Goliyati imbere yawe ntuzahanga amaso Goliyati uzahanga amaso yabanye nawe cyagihe kandi niwumva abantu bakuvugaho amakuru mabi bagusuzuguye kubera igihe bari kukureba uhagazemo uzabwira uti nta makuru mufite yaho nturutse iyo umuntu azahwavuye haleluya akaba afite n'amakuru yaho ari kujya agomba kugenda yemye kandi akomeye amen haleluya amen ndagira ngo mbasabe mukomere mu mitima ntihagire ikibakanga cyangwa ikibateye ubwoba ahubwo mwibuke iyabanye namwe cya gihe kandi n'uyu munsi iracyahari kandi ikomeje kubarinda no kuvugana nawe amen si ikibazo cyaho ugeze ahubwo uturutse he kandi urajya he buri mugenzi wese ahaguruka afite impamvu zimuhagurukira igituma umuntu akomera akagira umwete ni uko bafite amakuru yaho ajya azi naho aturuka azi n'ikihamukuye wirinde kugendera ku wundi muntu kuko ntabwo uzi icyamuhagurukije nta n'ubwo uzi n'igitumye agiye ahubwo wibuke Uwiteka haleluya haleluya inzira Imana yanyujijemo ngo ikwiyereke ntuzazibagirwe ndagira ngo dusoze dusenga Imana sengera imitima y'abantu batenebutse abantu bakomeretse ndagira ngo mbabwire ngo hariho Imana yomora muza n'imitima yanyu kuwiteka abasha gukiza inguma n'ibikomere Imana yacu niba yaragukomerekeje kugira ngo ikwiyereke iraje kukomora kandi nyuma yo kukomora izakugirira neza amen. Mbere yuko dusoza ndagira ngo mbabwire ngo mu gitabo cy'itangiriro ibice 50 murongo wa 20 haravuga ngo Yosefu abwira bene se ngo mwebwe mwari muzi ko ku bwanyu mugiye kungirira arabye mwangurushaga bari bamusabye imbabazi ngo ariko Imana yo yari igambiriye kubizanisha ibyiza amen. Niba hari ikintu cyakugerageje cyangwa hari ikiri kukugerageza birashoboka ko mu mugambi w'Imana biri kugusunikira ku byiza kuko muzi neza ko inzira zo gutabarwa kwa Yosefu yaragurishijwe mu bintu bisa nk'intambara ajyanwa muri gereza mu bisa n'intambara ariko asunikirwa kugira ngo ajye kurotora inzozi yicaraho Imana ishaka kumwicaza nukurwa umutima nawe ugeze cyangwa ahuri nukurwa umutima n'abaguca intege kuko hari aho bakure aho gukomezwe n'uko Imana iri kumwe nawe birashoboka ko yari inzira igusatiriza ku gisubizo n'icyo Imana yavuganye nawe kugira ngo igisubizo kiboneke habanza kuboneka ikibazo ariko ikibazo kimaze gusobanuka neza igisubizo gihita kiboneka mwamere Imana icyubahiro tugasenga Imana amen. Mana nyirijuru ndagushimira ijambo ryawe ndasengera abantu bose bahuye no gukomereka imitima yabo ikaba idatuje imitima yabo ikaba yihebye ubuzuze amahoro yo mu mutima ubutabazi buturuka iwawe bubagereho ubahe ibyiringiro mwami abari bibagiwe kuko bageze mu butayu bakibagirwa inshuro wabatabaye bakabura ikibahumuriza abo nabo ndabasengeye Mana kugira ngo ubagirire neza inkomezi zivi wawe zibagereho kandi mwami uri mwumwe wumvise ijambo akomezwe naryo kandi ahumurizwe n'Imana itabara igateturura igahoza amarira Imana ikora ababyeyi badahari Imana ikora n'umuntu yaba ari mu butayu ikamugaburira Imana igira neza n'umuntu yaba ari mu ishyamba Imana yimuri inguma n'ibikomere abantu bose bumvise ijambo ubakore ku mitima kandi bakugirira icyizere ndagushimye kubw'ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo amen.